yavuze kuri njyewe ni uguha agaciro umugore. Urugero, mu gihugu cyacu cy'u Rwanda umugore ntiyagiraga ijambo kuva akiri umwana kugeza ashaje. Mu miryango yarahezwaga, mu mashuri yarahezwaga, yari ntamenyekana mbese. Ariko aho bigeze ubu, umugore yahawe ijambo, ashobora kwiga, ashobora gutanga ibitekerezo mu nama zitandukanye ndetse no mu muryango, yanaba umuyobozi mu nzego zitandukanye. Bityo nkashimira by'umwihariko Leta y'Ubumwe bw'Abanyarwanda yashyize imbaraga n'umuhate mu guha agaciro umugore. Icyo navuga ku rugendo rwanjye muri Kinazi Cassava Plant Limited kugeza ubu, mfitemo imirimo nkoramo, mbasha kwiteza imbere mu buryo bw'imibereho, nkabasha no gufasha sosiyete mbamo muri rusange. Inama nagira abagore bagenzi banjye ni ugutinyuka, bakigirira icyizere ko bashoboye gukora akazi kabateza imbere, ntibihererane ibitekerezo byubaka ngo nuko ari abagore, kuko ubu bahawe ijambo. Ngasoza nifuriza abagore bagenzi banjye bose ku isi yose, mu gihugu cy'u Rwanda by'umwihariko abo dukorana mu ruganda rwa Kinazi Cassava Plant, umunsi mwiza w'abagore. Murakoze.